Uraho neza nshuti muvandimwe udukurikiye muri aka kanya, ndagira ngo twibutse ko Imana igukunda kandi ikuri hafi, yiteguye kugufasha mu byo unyuramo byose. Hari ubwo wibwira ko Imana yagutaye, ariko Imana irakuzi kandi iri bugufi yawe, yiteguye kukwakira, yiteguye kugukiza, yiteguye kugukura mu makuba n'ibyago byose uri guhura nabyo muri kano kanya. Reka tugifatanye twumve ijambo ryayo, bitubwire uburyo Imana igiye kudutabara, bitwibutsa ko turi abayo, bitwibutsa ko itateze kudutererana. Igitabo cya Yeremiya umutwe wa 31 aragira ngo Isiraheli izagarurwa mu gihugu cyayo. Icyo gihe uwo ni Uhoraho ubivuze, nzaba Imana y'imiryango yose ya Isiraheli, nayo izambera umuryango. Uhoraho avuze atya: umuryango warokotse inkota mu butayu wangezeho ubutoni, Isiraheli igiye kwiruhutsa. Uhoraho yambonekeye mu gihugu cya kure agira ati: nagukunze urukundo ruhoraho, kandi ubudahemuka ngufitiye nibwo butuma nkwiyegereza. Ndashaka kukubaka bundi bushya, kandi koko uzubakwa, wowe mwari w'Isiraheli, uzasubirana ingoma yawe, maze ushagarwe n'abantu bari mu birori. Uzongera utere imizabibu ku misozi ya Samariya, kandi abazaba bayihinze babe ari nabo bayisarura. Koko hateganyijwe umunsi abarinzi bazatera hejuru ku musozi wa Efurayimu, bagira bati: duhaguruke tuzamuke i Siyoni, dusange Uhoraho Imana yacu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana dusanze mu gitabo cya Yeremiya guhera ku murongo wa mbere kugera Yeremiya umutwe wa 31 guhera ku murongo wa mbere kugera ku wa 6. Nitwumvishije amagambo y'ihumure. Uhoraho avuze atya: umuryango warokotse inkota yo mu butayu wangezeho ubutoni. Ibaza nawe mu buzima bwawe bwa minsi yose ubayeho, hari byinshi wanyuzemo bikugoye, hari ibikuremereye ukibaza ngo ese Imana yaranyibagiwe. Ariko se nibura uretse guhora wivovota muri ibyo bibazo n'amakuba urimo, ujya utekereza ko Imana ikwibuka? Ese nibura wowe urayitunganira? Nibura ukavuga ngo Imana banza yaranyibagiwe, ariko njye ndumva mbohotse, Imana narayitunganiye. Ese Imana ikubonaho ubutoni? Imana ubwayo iri gutanga ubuhamya ibutangira umuntu, ati umuryango warokotse inkota mu butayu. Wa muryango uri mu kaga, yego uri mu kaga nibyo, ariko wangizeho ubutoni. Kubera iyo mpamvu Isiraheli igiye kwiruhutsa. Ese nawe Imana yakureba ikabona ufite ubutoni mu maso yayo? Niba ari ibyo rero, humura kuko ugiye kuruhuka. Imana iraje gutabara. Ariko hari n'ubwo ushobora kuba uri kure yayo, aka niko kanya nanone ko kuyigarukira kugira ngo wegere hafi yayo. Nuyigarukira kandi ukayakira n'umutima wawe, iragukorera ibitangaza, iragutabara, irakuvanaho ubwandu bw'icyitwa ikibi, hanyuma iguha amahoro. Wongere ugire kuruhuka muri wowe, wongere ugire gutuza, uyumve mu bandi bana b'Imana. Amen. Ijambo ry'Imana ritubwiye amagambo meza, ati nagukunze urukundo ruhoraho, kandi ubudahemuka ngufitiye nibwo butuma nkwiyegereza. Kuva ko Imana yaradukunze kuva kera, kandi ntabwo yadukunze ngo birangire, ahubwo urukundo rwayo ruhoraho iteka, ndetse ubudahemuka bwayo ko idashobora kwisubiraho cyangwa yivuguruze, nibyo bituma itwegera. Nibyo bituma nubwo twajya kure yayo ikomya twebwe kudusatira, ikagumya kutureshya kugira ngo tuyigarukire, maze nayo yongere twiyiteho. Irashaka kubaka bundi bushya, irashaka kugenda ngo isenye izo nkuta aho ngaho zigutandukanya nayo, maze ibashe kongera kukwakira. Ashaka kukurema bundi bushya, Ihoraho Imana yawe, ngo agutoze gukurikiza ugushaka kwe. Arashaka kukubaka bundi bushya, ube mushya, umere neza, ube ingoro y'Imana imwizihiye. Dukomeje
hepfo ku murongo wa 7 tugakomeza tukagera ku wa 9 haravuga ngo uhoraho azagarura umuryango we i Siyoni. Ibi ngibi Imana bivuze mu gihe umuryango w'Imana wari warajyanywe bunyago. Uhoraho avuze atya: nimuvugirize Yakobo impundu z'ibyishimo, nimwakirane amashyi y'urufaya umutwaro w'amahanga, nimwiyamire mwishime mugire muti uhoraho yakijije umuryango we agasigisigi ka Isiraheli. Nzabavana mu gihugu cyo mu majyaruguru, mbakoranye mbakuye mu mpera z'isi. Muri bo hari impumyi, hari ibirema, abagore batwite n'abaramutswe, bose bagarutse hano ari imbaga nyamwinshi. Baje barira bantakira ngo tubabarire, maze mbajyana mu bibaya bitemba amazi, banyuze mu nzira iboneye, aho batazatsikira. Ni koko ndi umubyeyi wa Isiraheli, Efurayimu ni we buriza bwanjye. Iri jambo ry'Imana, ahundi hari ijambo ry'Imana wumva ukabura n'ikindi warenzaho. Hari ijambo ry'Imana wumva rikaguhumuriza koko, kandi ukumva twemere dukomeje ko Imana itajya ibeshya. Ibyo Imana itubwira ni ukuri. None Imana itubwiye uburyo ki muri twebwe hari impumyi, hari indushyi, hari abagore batwite, hari abantu b'abanyantege nke. Muri twe hari abababaye, hari abashavuye, ariko abo bose Imana iriteguye, kuko bari kwitakira, kuko bayitakambira, iriteguye kugira ngo ibafashe kandi banyuze mu nzira nziza, bagere aho bishimira kuba ahantu hatemba amata n'ubuki. Imana ni umubyeyi wacu, ngo ni koko y'ubwo rivuga ngo ni koko ndi umubyeyi wa Isiraheli, ndi umubyeyi wanyu, Efurayimu ni we buriza bwanjye. Ndi umubyeyi wawe. Kabone nubwo umeze utyo, nubwo wumva ubabaye, nubwo ushavuye, ariko Imana ni wo mubyeyi wawe, niyo uguhitiramo ikikwiye. Ubwo buzima urimo wibwira ko ubabaye, uri kubucamo, ariko Imana ntiri kure yawe, ahubwo icyo usabwa ni ukwitwara neza mu byo urimo byose. Waba ukennye ukaba umukene mwiza udahemuka, atari mpemuke ndamuke. Si ngombwa ujye kwiba, ahubwo mu bushobozi bwawe ufite imbaraga, gerageza gukora, noneho ibyo ukoze bivuye mu maboko yawe bigutunge. Niba utabashije kandi no gukora, aho kugira wibe cyangwa wandavuze izina ry'Imana, wakwegera abandi bavandimwe. Nawe wifite kandi ufite inshingano zo kuramira bagenzi bawe bababaye. Ijambo ry'Imana rirakomeza ku murongo wa 10 kugera ku wa 14. Nanone ritubwira ngo umubabaro uzahinduka ibyishimo. Nshuti muvandimwe, ibyo bibazo uri gucamo n'amakuba byose biraje bihinduka ibyishimo. Hari impamvu, hari igihe uca mu kababara, ariko ntuzajye ugira agahinda ngo uheranwe nako, kubera yuko na Yezu ubwe yarababaye, Yezu ubwe yarakubiswe, Yezu ubwe yaratutswe. Nta kintu kibi kitigeze kiba kuri Yezu wenyine, ariko yaratsinze urupfu, ndetse yatsinze urupfu amaze 3 mu mva. Haratubwira rero ngo mahanga yose nimwumve ijambo ry'Uhoraho, muryamamaze mu ntara za kure. Mugire muti uwatatanije Isiraheli impande zose arayikoranije, azayirinda nk'uko umushumba arinda ubushyo bwe. Uhoraho yacunguye Yakobo, aramuharanira, kandi amugobotora mu maboko y'umunyembaraga. Bazaza batera indirimbo z'ibyishimo ku musozi wa Siyoni, bahadendeze basanga ibyiza by'Uhoraho, ingano, divayi nshyashya n'amavuta, amatungo magufi n'amaremare. Baziyumvamo ubuzima bushya nk'ubusitani buvomerewe neza, ntibazongera kunanirwa ukundi. Ubwo inkumi zizabyina zidagadure kimwe n'abasore n'abasaza. Umubabaro wabo nzawuhinduramo ibyishimo,
mbakomeze, abagowe mbahe kwidagadura, abaherezabitambo nzabahaza ku nyama z'urugimbu, n'umuryango wanjye nzawuhaza ibyiza byanjye. Uwo ni Uhoraho bivuze. Uhoraho yiteguye guhindura ya mibabaro yacu akayihinduramo ibyishimo, tukongera tugaseka. Agahinda yiteguye kukadukiza, ariteguye kugira ngo agusubize ihumure, ariteguye wowe watereranywe kugira ngo yongere akwibutse ko agukunda. Kabone n'ubwo ababyeyi n'imiryango n'inshuti zawe zose zaguta, ariko Uhoraho we ntaziteze kuguta. Ari kumwe nawe, ariteguye, ari kumwe nawe muri ibyo uri kunyuramo byose. We mwemerera kugira ngo ahubwo agutwaze umusaraba, maze muzagira muce muri ibyo bigoye, ariko nanone muzagerane ku byishimo nyabyo. Ngo Uhoraho azatabara abe. Umurongo wa 15 kugera ku 18 kugera ku wa 20. Uhoraho avuze atya: i Rama harumvikanira ijwi ry'amaganya n'imiborogo ikomeye. Ni Rasheli urirera abana be, kandi yanze guhozwa kuko batakiriho. Uhoraho avuze atya: rekera aho, wikomeze kuganya, hanagura amarira ku maso yawe. Uhawe ingororano y'umubabaro wawe. Uwo ni Uhoraho bivuze. Abana bawe bazagaruka bave mu gihugu cy'abanzi, mu gihe kizaza cyuzuye amiringiro. Uwo ni Uhoraho bivuze. Abana bawe bazagaruka mu gihugu cyabo. Numvise neza amaganya ya Efurayimu agira ati: warampannye ndabyemera nk'ikimasa cyananiranye. Ngarura maze mbone ubugaruka, kuko wowe Uhoraho uri Imana yanjye. Koko rero maze kugutera umugongo, nisubiyeho, narisuzumye, none nikubise agashyi, naramwaye nkorwa n'isoni. Ni koko nari mfite umugayo mu busore bwanjye, none mbonye ingaruka zabyo. Ese Efurayimu ntakiri umwana wanjye nkunda, umwana rwose nihitiyemo? Buriya ntekereje kumuhana, numva nteye impuhwe. Mbega igishyika mufitiye! Ndamukunda, kuko ndamukunda cyane. Uwo ni Uhoraho bivuze. Iri ni ijambo ry'Imana. Ahangaha iri jambo ry'Imana nanone riratubwira ibintu bibiri by'ingenzi. Icya mbere nicyo dusabwa kugira ngo Uhoraho yongere adutabare. Biradusaba ko twongera tukareba hamwe twamugomeye, hamwe twamuteye umugongo tukajya kure ye, hahandi twaciye ukubiri no gushaka kwe tukarenga ku mategeko ye. Hanyuma twamara kwigorora nawe ndetse n'abavandimwe, tukongera tukamugarukira. Uhoraho ubwe ngo iyo atekereje guhana umuryango we, yongera kumva disi, akibuka ko aba ari abana be, ari we wabiremeye. Yongera kumva yumva atewe impuhwe, agira impuhwe n'igishyika. Kubera iki? Kuko urukundo rw'Imana ntiruteze ntiruteze gushira. Ku murongo wa 21 n'uwa 22 bakatubwira ngo Isiraheli garuka. Baratubwira ngo shinga ibimenyetso ku nzira yawe, urore neza umuhanda wanyuzemo. Isiraheli mwari w'isugi, garuka hano, garuka usange imijyi yawe. Uzarekeraho kubwera ryari, mwari wigize ishyano? Uhoraho ariho ararema ibintu bishyashya ku isi, umugore arashakashaka umugabo we. Ahangaha nanone ijambo ry'Imana riduhatiye kongera kugaruka. Tureke kwigira ibyomanzi n'ibandi ibidahesha Imana icyubahiro twishyizemo, ibintu byose bidahesha Imana icyubahiro, bitavuga Imana byose twijandikamo, tubyirukane hanyuma tugarukire Imana, kugira ngo Imana yo nyine yiteguye kutwakira. Ijambo ry'Imana nta kindi riri kutubwira uretse ko Imana yo iriteguye kutwakira. Nta kintu na kimwe kiyitunguye. Idufitiye impuhwe, idufitiye urukundo rutagereranywa, yiteguye kutwakira.
hanyuma tugakomeza batubwira ngo Yuda yongera kubakwa. Umurongo wa 23 kugera ku 26. Uhoraho umugaba w'ingabo, Imana ya Isiraheli avuze atya: nimara kubagarura mu gihugu cya Yuda no mu migi yacyo, bazongera bavuge bati Uhoraho naguha umugisha, wowe kibanza cy'ubutabera, ukaba n'umusozi mutagatifu. Abahinzi n'aborozi bose bazatura hamwe muri Yuda no mu migi yayo. Nzahembura abishwe n'inyota kandi ndamira abanyantege nke bose. Icyo gihe nibwo nakangutse maze numva nasinziriye neza. Ngo nzahembura abishwe n'inyota kandi ndamira abanyantege nke bose. Ese uri umunyantege nke? Ese ufite inyota? Imana iriteguye kumara inyota, kandi mu ntege nke zawe Imana iriteguye kukuramira. Yezu ku musaraba agiye gupfa yaravuze ngo mfite inyota. Ntabwo ari wowe ufite inyota wenyine, ariko wakwibaza ngo inyota ufite ni iki? Ese aho ntufite inyota yo kurarikira ikibi? Ntufite inyota y'iby'isi gusa? Ese mu byo urarikiye harimo gushaka kw'Imana? Yezu we inyota yari afite inyota yacu, yari afite inyota y'urukundo dukunda, afite inyota nanone yo kudukunda kurushaho ndetse no gukundwa natwe. Yari afite inyota yo kuducungura kugira ngo tuve mu makuba y'icyaha turimo. Ikibazo njye nawe muvandimwe, buri wese niyisuzuma arebe, ese ko Imana yohereje umwana wayo akatwitangira, twebwe twemera kuyigarukira? We yadukijije ikibi, ese twebwe turemera gukira? Kuva buri Imana yaturemeye tutabigizemo uruhare, turacumura tujya kure yayo. Kugira ngo tugaruke rero dusabwa kugira uruhare kugira ngo ducungurwe n'Imana, uruhare rwo kwakira imbabazi z'Imana, kwemera gusuka vati ndemera ko ndi umunyabyaha, ariko ndetse ikibi ndakugarukiye w'Imana yanjye, ntabara ndwanaho. Icyo cyonyine kirahagije, hanyuma Imana ikagukiza, Imana ikongera ikakugira uwawe. Upfa kubikorana umutima utaryarya, utishushanya. Bakomeza batubwira, ijambo ry'Imana rikomeza ritubwira ngo Imana iri maso kugira ngo yubake kandi ibibe imbuto. Umurongo wa 27 kugera kwa 30. Ngo dore igihe kiregereje, uwo ni Uhoraho ubivuze, maze inzu ya Isiraheli n'iya Yuda nzayigwizemo abantu n'amatungo, nk'uko nabahagurukiye ngira ngo mbarandure, mbahirike, mbasenye, mbatsembe kandi mbagirire nabi, niko nzabahangaho amaso ngira ngo nubake kandi ntere imbuto. Uwo ni Uhoraho ubivuze. Icyo gihe ntibazongera kuvuga ngo ababyeyi bariye imizabibu idahishije, none amenyo y'abana babo yaramunzwe. Oya, ahubwo buri muntu azajya azira icyaha cye bwite, kandi urya imizabibu idahishije amenyo ye bwite niyo azamungwa. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bavandimwe, mu gihe twari tutarakira Yezu Kristo, twagumye kwirebera mu cyaha, ariko icyo cyaha cyari cyakozwe n'abakurambere bacu. Adamu na Eva baracumuye, maze icyo cyaha nicyo cyagiye kitugiraho ingaruka, twese kiradukurikirana inyoko muntu. Ariko nanone Yezu yaradukijije. Nubwo tuvukana icyo cyaha cy'inkomoko, ariko muri batisimu Yezu adukiza icyaha cyitwa icyaha cyose, akadukiza n'ibindi byaha. Hanyuma twamara kumwakira no gukira,
by'ukuri, akongera akaduha amahoro ye ndetse akatuhazaho ijisho. Icyo gihe noneho ko twakiriye Yezu nk'umukiza wacu, ntabwo ari ngombwa ko tugomba kubaho tuvuga ngo erega ngo turaziranga ibyaha bya Adamu na Eva. Oya, ahubwo warakize icyo cyaha, warakize, ahubwo noneho witangira kwirebaho, ese njye mbanye nte n'Imana? Aho kugira uvuge ngo ni ababyeyi bacu ba mbere cyangwa ni ndazira ibyaha. Oya, icyaha uyu munsi ni gatozi. Niba wowe uri kwishora mu byaha, ibyaha byawe ariko biri kukugiraho ingaruka, ni wowe nyine ariko kwitwaza abandi. Isuzume rero, hanyuma unagure umubano wawe n'Imana. Ijambo ry'Imana nanone rirongera kutubwira ngo iraguha none isezerano rishya, ngo igihe kiregereje, uwo ni Uhoraho ubivuze, maze nzagira n'isezerano rishya n'umuryango wa Isiraheli n'uwa Yuda, rizaba ritandukanye n'iryo nari nagiranye n'abasekuruza babo igihe nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Misiri. Bo bishe isezerano ryanjye, uwo ni Uhoraho ubivuze, ariko njye nakomeje kubabera umutegetsi. Dore iryo sezerano nzagirana n'umuryango wa Isiraheli nyuma y'iyo minsi, uwo ni Uhoraho ubivuze. Amategeko yanjye nzayabacengezamo, yabandike ku mutima, bityo mbabere Imana nabo bambere umuryango. Ntibazongera kwigishanya bavuga ngo menya Uhoraho, kuko bose bazaba banzi, uhereye ku muto kugera ku mukuru, uwo ni Uhoraho ubivuze. Nzabababarira ubugome bwabo, sinongera no kwibuka icyaha cyabo ukundi. Muvandimwe, iryo ni isezerano rishya Imana dusezeranyije. Iri sezerano narivuga mu bice bibiri, buryo ugomba gusohora mu bice bibiri. Icya mbere, Imana mbere, ubundi amategeko y'Imana yabaga yanditse ku mabuye, akaba mu bushyinguro bw'Imana, mu bushyinguro bw'isezerano. Aho ngaho yari amategeko 10 nyine avuga ya yandi tuzi, amategeko y'Imana Imana yahaye Musa. Ariko noneho Imana yatubwiye ngo amategeko nzayabandika ku mutima. Muri Yezu Kristo niwe waje anonosora byuzuye ayo mategeko, aho yagendaga atubwira ngo mwumvishe bavuga ko umuntu atagomba kugira atya na gutya, atagomba kugira icyaha, ariko njye ndababwiye ngo ibi n'ibi n'ibi ntimuzabikore. Noneho adusobanurira ugushaka kw'Imana ku buryo bwuzuye, atumenyesha Imana ku buryo bwuzuye. Uyu munsi tuzi Imana. N'uwo ukora icyaha agikora abizi neza ko ari icyaha kandi akagikora abishaka. Niyo mpamvu uyu munsi tuvuga ngo mu gitero cya gatikisimu tuba tuvuga ngo umuntu akora icyaha igihe yitandukanyije n'Imana abizi kandi abishaka. Ntihagire umuntu rero uzavuga ngo wongeye ngo sinzi niba nkora ikintu. Oya, uriyizi neza niba ugendera mu gushaka kw'Imana. Rero ahubwo dore isezerano Imana ikugira, niba wanze ibyo byaha byawe, ukakira imbabazi z'Imana, ukakira imbabazi, ubucunguzi twaronkewe na Kristo umusaraba, Imana irakukuraho icyitwa ikibi cyose, ntizongera no kwibuka icyaha kuri wowe, maze izakugororera ikuzo ry'ijuru. Mu ijuru ntabwo tuzongera kugira gutotezwa, ntituzongera kugira agahinda, nta mubabaro, tuzabaho neza tunezerewe. Ariko bavandimwe, ntabwo tugomba kwitegura ijuru gusa ngo tubeho hano ku isi tubabaye, ahubwo ibyishimo byacu tugomba kubiharanira tukiri hano ku isi. Ugomba kubaho unezerewe, ugomba kubaho wishimye, ariko nanone ibyishimo bikomotse ku Mana. Ibyishimo Imana itanga bitandukanye n'ibyo abantu baduha. Umunezero Imana itanga utandukanye n'uw'isi itanga. Amahoro Imana itanga atandukanye n'ay'abantu baguha, kuko Imana itanga amahoro yo mu mutima, itanga umutuzo. Niyo mpamvu hari abantu bakomerewe ureba ukabona ari mu gahinda, afite ibyago arashavuye,
ariko nubwo ashavuye ugasanga muri bo umutima warakomeye, umutima warakomeye, afite amahoro, yifitemo amahoro. Ayo mahoro rero niyo nkwifuriza ukiri hano ku isi, ukabaho wishimye, ukabaho unezerewe utarangwa n'ishyari n'amatiku, noneho wamara kunezerwa ukazanagororerwa ibyishimo bitagereranywa mu gihe uzaba urangije urugendo rwawe ku isi. Bakomeje batubwira ngo Imana ishoboye byose ntizahemukire Isiraheli. Uhoraho umugabo w'ingabo, wowe waremye izuba ngo ribe urumuri rw'amanywa, agashyiraho ukwezi n'inyenyeri mu mwanya wabyo kugira ngo bimurikire ijoro, akaba ari we utera inyanja kwivumbagatanya, imivumba igahogera avuze atya. Ayo mategeko asanzwe agenga ijuru n'isi aramutse ahindutse, uwo Uhoraho bivuze, ubwo n'inkomoko ya Isiraheli yareka burundu kuba igihugu mu maso yanjye. Uhoraho agize ati nihagira ushobora gupima aho ijuru rigarukira, agatahura aho inkingi z'isi zitereye, icyo gihe nanjye nzabona gutererana inkomoko ya Isiraheli kubera ibyo yakoze byose, uwo Uhoraho bivuze. Bavandimwe, ijambo ry'Imana ritubwira ko Imana idateze kudutererana, kabone n'ubwo twaba twakwibwira ko twatereranywe, ko Imana ntishobora kudutererana. Yagize ati ntawabasha gusobanukirwa uburebure bw'isi, uko isi ireshya, uko isi iteye, aho inkingi zayo ziri, ntasobanukirwa. Uyu munsi dufite abahanga muri siyansi batubwiye ko isi ingana, aho iri n'ibiki, ariko ntabwo nabo barabona uko ikirere kingana, bareba aho igarukira. Nubwo bayizi kandi ntabwo bazi buri kintu, nta muntu usobanukiwe isi ku buryo yayikubwira imfuruka zayo zose n'inke, nta n'uzi imbaraga yewe nuko tuzi hahiri ngo batubwira muri Milky Way n'ibiki, ngo iratendetse igenda, ngo imbaraga ziyifasha zigatuma itendetse hariya ariko ntihungabane, izo ngizo ntawe uzizi neza, nizo nkingi Uhoraho avuga. Uko utabasha gusobanukirwa ububasha bw'Imana, imbaraga zayo, ni nako Imana idateze gutererana abantu. Ijambo ry'Imana ryo mu gitabo cya Yeremiya umutwe wa 31 kirangira none kitubwira ngo Yerusalemu izongera yubakwe. Dore igihe kiregereje, uwo ni Uhoraho bivuze, maze umujyi wongere wubakirwe Uhoraho, guhera ku munara wa Hananeli kugeza ku irembo ry'iguni. Hanyuma umugozi wo kugeresha uzongera uramburwe neza kugera ku musozi wa Garebi, maze uzazenguruke ugana i Gowa. Ikibaya cyose cy'intumbi n'ivu ry'ibinure n'imirima yose yerekeye ku kibaya cya Sideroni kugeza ku iguni ry'irembo ry'amafarasi ahagana iburasirazuba, aho hose hazegurirwa Uhoraho, ntihazongera gusenywa bibaho. Ijambo ry'Imana rero ritubwiye ko noneho Imana yiteguye gutabara umuryango wayo bisesuye, ku buryo itazongera gutereranwa, ku buryo itazongera gusenywa, ku buryo nta gahinda, nta mubabaro, nyine uzahora unezerewe. Ibyo bifuza namwe bavandimwe mukurikiye iki kiganiro, ariko kandi mu nkundire dusoreza aha ngaha, ariko kandi mu gusoza mbifuriza amahoro y'Imana, kandi nanone mbibutse ko niba unyuzwe n'iri jambo ry'Imana, ukaba ukora subscribe kugira ngo tujye tubona uko bwije n'uko bukeye muri iri jambo ry'Imana, bityo ugumye gufashwa. Kandi nanone ujye wibuke no gusangiza abandi inkuru nziza, ntabwo ari iyo kuyihererana. Ijambo ry'Imana ritubwira ko ntawe ucana itara ngo aryubikeho ikibo, ahubwo arishyira ku musozi aho rimurikira, ku gitereko cyaryo aho rimurikira abari mu nzu hose. Namwe rero nimusangize n'abandi kugira ngo bakurikirane ibyiza usanga mu ijambo ry'Imana, ijambo ko bukeye. Ufite ikibazo n'icyifuzo wifuza kutugezaho, watwandikira muri komenti, kandi nanone
like ukatugaragariza niba koko unyuzwe n'iki kiganiro. Imana rero ibahe umugisha, ibarinde kandi biteho, bifurije namwe kugubwa neza no kubona ibyiza Imana idutegurira. Murakoze kandi mugire amahoro. Imana irabakunda, nanjye ndabakunda. Ni umuvandimwe wanyu Hitayezu Sosthene ubifuriza neza n'amahoro bikomoka ku Mana umubyeyi wacu. Mugire